buriya buri kintu cyose ukora, buri kintu cyose utekereza, buri nzozi zose wirukaho ushaka kugeraho, hari ikintu kimwe kibyafekitinga cyangwa se gituma ibyo bintu utekereza bizagerwaho cyangwa ntibigerweho. Icyo kintu kirihishe cyane, ntabwo ushobora kukibona kubera yuko akenshi ntikigaragara, ahubwo cyo kigaragara nyuma cyaramaze gushinga imizi. Icyo kintu nanjye nagisomye mu gitabo cya John Maxwell yise I do I lead, ndakora nkayobora. Muri icyo gitabo tugiye kugaruka kuri unit ya kabiri ivuga ku bintu by'ingenzi bigena ibikorwa byawe. Ibyo bintu ni bine, wowe ushobora kuba ubizi cyangwa se utabizi kubera yuko birihishe, gusa wabimenya utabimenya bigiye kugena imibereho yawe. Icyiza rero, mbere yuko bigena imibereho yawe, banza ubisobanukirwe bizagena imibereho yawe ariko warabimenye mbere. Icya mbere, my friends influence my actions, inshuti zanjye zigena ibikorwa byawe. Kabiri, my experiences influence my actions, uburambe bwanjye bugena ibikorwa byanjye. Gatatu, my growth influences my actions, gutera imbere kwanjye kugena ibikorwa byanjye. Kane, my pain influences my actions, uburibwe bwanjye, ububabare bwanjye bugena ibikorwa byanjye. Ni ukuvuga ngo ibi bintu bine nibyo tugiye kugarukaho mu buryo busesuye, mu buryo bwiza cyane, kugira ngo turebe kimwe ku kindi gute iki kintu gishobora kugira ingaruka nziza cyangwa mbi bitewe n'uko wacyitwayemo ku hazaza hawe, ku buzima bw'ahazaza hawe. Reka tubirebe twitonze. Kurikira. Muri ibi bintu bine, reka dutangire ku cyo bita my friends influence my actions, inshuti zanjye zigena ibikorwa byanjye. Niwitegereza neza ukareba abantu bagukikije, uzasanga ibitekerezo, imyitwarire ikuranga akenshi ishingira kuko nabo batekereza, ishingira kuko nabo bitwara. Ibi biterwa n'iki? Buriya iyo ubana n'abantu cyangwa ugira inshuti zawe zikaba zitekereza cyane, biguha amahirwe menshi yo kugira ibitekerezo nawe biri hejuru. Ariko nanone nugira ikibazo ukabura ahantu, uzagira abantu badafite ibitekerezo biri hejuru, uzagira ikibazo cyo kubura ibitekerezo, bitangire nawe kuguca intege, utangire kujya ureba hafi. Iki ni ikibazo kandi gikomeye cyane ugomba gutekerezaho mbere y'uko ukora ikintu icyo ari cyo cyose. Banza wibaze, ese ku ntego zanjye, ku nzozi zanjye mfite, aba bantu, izi nshuti zanjye zaba zizabifashamo cyangwa se zizancinira? Niba ubona yuko inshuti zawe zitari mu rwego rwo kugufasha, sinkubwiye ngo zireke, ahubwo menya yuko izo nshuti zawe zizakurimita. Utangire ushake inshuti zizagufungura ubwonko, zizatuma ukora cyane. N'izo ngizo niyo wazigira, ariko ntuzazigire as priority, as friends, best friends, no. Ahubwo uzazigire nk'inshuti zawe zisanzwe ariko atari inshuti zawe magara. Kubera iki? Inshuti yawe magara ni ya nshuti izakungura ibitekerezo, ni ya nshuti izagufasha gutera imbere. Niba ari inshuti itagufasha mu myitwarire myiza, itagufasha mu gutera imbere, iyo ntabwo ari inshuti. Wapi? Iki kintu rero ni ikintu kitakunze kugaragara cyane, ariko gikunda gutuma abantu benshi batsinda. Kutamenya guhitamo inshuti ya nyayo igihe cya nyacyo, ukamenya n'inshuti ikwiye kukugira inama, ikwiye kuguha ibintu byubaka, ikwiye kukuyobora kugira imyitwarire myiza kuruta uko wahitamo ubonye wese. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, my experiences influence my actions, uburambe bwanjye butuma ibikorwa byanjye nabyo ngira uko mbikora. Bishatse kuvuga iki? Ni ukuvuga ngo wowe ibyo wanyuzemo bishobora kuba byiza cyangwa bibi, bizagushapeninga, bizagutyaza, ubashe kumenya ibyo wirinda n'ibyo ugomba gukora. Kubera iki? Iyo wahuye n'ikintu runaka cyiza cyangwa kibi, gituma wowe iyo ugiye guhura n'ikindi kintu kimeze gutyo, utagira igishuko cyangwa se utagira gucika intege nka wa muntu ukibonye bwa mbere. Tuvuge uhuye na challenge mu nzira, ariko wowe kubera yuko wigeze guhura n'iyo challenge, ntabwo uzarira, nta nubwo uzasubira inyuma, ahubwo wowe uzakomeza uhatane kuko wigeze kubona igisubizo. Icyo ngicyo nicyo bavuga ngo my experiences influence my action. Nawe ugomba gutekereza kuri icyo kintu mbere yuko ureka ikintu. Do you have an experience? Niba ufite uburambe, why?
ntabwo ugomba kwabondeninga, ntabwo ugomba kuva ku bintu, ugomba gukora mpaka ugeze kuri icyo kintu ushaka kugeraho. My growth influences my action. Gutera imbere kwanjye nako kugena imibereho yanjye, cyo ni icya gatatu. Kugena ibikorwa byanjye, kugena ibyo nzageraho. Ni ukuvuga ngo wowe iyo utera imbere n'ibikorwa byawe bigomba guhinduka, ntabwo bigomba guhora ari bya bindi wari ufite. Tuvuge n'imyitwarire yawe wari ufite utaratera imbere, igomba kuba itandukanye n'imyitwarire ufite wowe warateye imbere. Ibitekerezo wari ufite utaratera imbere bigomba kuba bitandukanye n'ibitekerezo ufite mu gihe wateye imbere. Bishatse kuvuga ki rero? Birasobanutse neza. Wowe mu gihe wateye imbere, tekereza nk'umuntu wateye imbere, wikomeza kudindira mu bitekerezo. Icyo ngicyo ugomba kukimenya, kizaguherekeza. Niba ubona uri gutera imbere, ibitekerezo byawe ni iby'umuntu wateye imbere, reka bigene ibikorwa byawe. Hari ibintu uzareka ugakora ibindi bizima bitandukanye n'ibyo bintu. Ikindi, my pain influences my action. Nshuti yanjye, niba utajya uyoborwa n'akababaro n'uburibwe wanyuzemo ngo ubashe kwihangana, ngo ubashe gukora ibikorwa kubera bwa buribwe, ibyo abandi batinya wowe ubikore, aho ngaho ufite ikibazo. Ugomba kumenya yuko uburibwe bwawe aribwo bugomba gutuma uca muri bya bindi abandi batinye, ugakora ibirenze ibyo abandi banze gukora. Wowe uyu mwanya ukwiye gukomezwa n'ibyo bintu bitatu. Icya mbere, komezwa na experience, komezwa na growth, komezwa na pain. Ariko nanone ntiwibagirwe ikindi kintu cy'ingenzi. Menya guhitamo inshuti, kuko nazo zizakuyobora. Nuhitamo nabi uzabaho nabi, uzareka kugera ku nzozi zawe. Ariko nuhitamo neza, inzozi zawe uzazigeraho kandi zigende neza. Ibi bintu bine ntubikerense, ntubikinishe, kuko nibyo bintu bigena umuntu uwo ari we, bigena umuntu uwo azaba we n'ahazaza hawe. Ntukine n'ahazaza hawe. Uyu munsi wa none ufite umwanya kandi ufite n'amahirwe yo kuba wumvise ino video. Niba utabashije kubisobanukirwa, wongera usubire inyuma, wongera ubyumve neza, kuko nzi neza yuko bizaguhindurira ubuzima. Ntibibagirwe gukora subscribe niba wakunze uno muryango, uwinjiremo kugira ngo tujye duhora twungurana ibitekerezo. Ndabizi neza yuko abantu benshi batabona umwanya wo gusoma ibitabo. Ni nayo mpamvu njyewe mfata umwanya wo kugira ngo summarizinge bimwe mu byo mbona by'ingenzi byagufasha guhindura ubuzima. Ubu buzima ni ubwawe, ni wowe ubufiteho uruhare runini bwo kubuhindura. Hera uyu mwanya wa none ubuhindure, ubeho ubuzima bwawe, baho ubuzima bwawe. Wabikora, bikore.